Hello guys, murakoze cyane. Nk'uko bisanzwe nitwa Juje Damos Raising Baby Like Denso Kutinja. Rero nkoze iyi video mu gicuku nk'uko muri kubibona, ngira ngo mbagaye abantu bose. Birababaje kugira ngo wime umuntu subscribe kandi ari ugukandaho gusa, nta kindi kintu agusabye, ari ugukanda gusa, gukandaho rimwe gusa ugasupportinga umuntu. Ni ukuvuga ngo iyi channel yanjye nubwo aribwo nkitangira, ariko hari nk'utuvideo mfite twarebwe pe! Hari nk'udushort mfite tugiye tugera mu 2000, 1500, ugasanga video yagize yarebwe n'abantu 1000, hakaburamo n'umuntu umwe ukanda subscribe. Namwe mwumve ukuntu nyine abantu ari abahanya. Mwagiye mureka imitima mibi mugasupportinga umuhungu wanyu, ko muba mubona byaranze nyine tu. Ariko nyine one day wanga gukanda subscribe, one day uzayikanda ntabigusabye rwose, ibyo ni ibintu nkwijeje. Kandi I really know one day you will made subscribe. Uzabikora. Untuke, ubirebe cyangwa ubyihorere, ko n'ubundi maze gupostinga ibintu bigera hafi mu 1000 nta n'ikintu na kimwe mureba tu. Ugasanga cyarebwe n'umuntu umwe, n'umwe nibura ntiyandikeho nibura na comment ngo avuge ngo muragatumba ibintu mukoze nta kigendaho, cyangwa se ngo antuke. Njyewe mumbabarire, iyi channel mutabona wenda bimeze nk'aho ari ibintu by'imikino, ndimo ndayifunda kuko nshaka kujya nyuzaho projet zihambaye, najya ncishaho amafilimi, ariko ntabwo ibikoresho biraboneka nyine, niyo mpamvu mubona nkiri gutangira nyine. So rero njyewe abafite umutima mwiza ndabinginze ngo munkandire kuri subscribe, tube tumenyereza abantu kugira ngo projet zizatangire gucaho zifatika, hari n'abantu nyine bo kuzireba. Mwe murumva ibyo ari ibintu bigoye? So umuntu rero uzareba iyi video akifuza kumfasha agakanda subscribe, ajya anandikaho no muri comment nibura avuga ati ibintu urimo nta kigenda, ujya guhinga cyangwa ajya kugira gute, ariko nibura atere comment nyine, cyangwa se avuga ati hakenewe kino, uzakore kino, ya niyo yarebwa n'abantu batanu, nibura muri abo batanu havemo umwe yandike muri comment ati musore urabura bino n'ibi n'ibi. So rero abakanze subscribe reka mbashimire, Imana ibahe umugisha, abantu 200 maje kugira nabo ndabashimira Imana kuko ntabo naguze, ntabo nagize gute. So n'abandi muzakande subscribe, Imana ibahe umugisha, ndabakunda cyane. Ya, ciao ciao, see you.